ubusa gakingirizo cyakambara bigashoboka karanjabuka kaba kanini ariko ndatangagira ako nyine kaba gato nyine ariko ndahataka gapfa kujya aho ziko ngiye banyambitse impeta yabuze cyano yagoze cyano iwe sihari kandi umva bari ejo bundi yarambwiye ngo ngende tujye no gukora ikiganiro mwe nsanga nararanye icyo kiraya ubwo mpitamo kwepa ariko yago yabuze cyano ayibuze rwabukwi muye nande wenda perezida muye na perezida ikibazo cyiza mu bintu byose wabajije mana yanjye muye na perezida byonyine ngiye ikintu namwibwire namubwira ati nyakubaho uri umuntu cyangwa uri imana mwarakundana kari inshuti dore mbogo yari sheri wawe mu rukundo akunda iki gisaza ahubwo nari nka twagendaga nyine yes ikaze kuri sana tv show ewa ni amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengerazuba nizere yuko mumeze fresh kuba utarakora kuri subscribe rero ni igihombo gikomeye cyane nyamuneka ntabwo nibagiwe na diaspora turabasuhuje cyane imbere yanjye rero muri kuhareba umuzehe cyangwa se umusaza umusaza kabisa reka tugire byinshi tuganira nawe abenshi ndabizi muramukunda kandi muramukunda cyane hanyuma rero muri kumwe n'umuhungu wanyu Mr. Love him sweet tumukunde w'abanyarwanda reka dutangire twegere umusaza bimeze bite umusaza amakuru natindiriye ndinatindiriye akoze gusinzira mu kiganiro nyamuneka rorohiririkirabona nk'ijoro tubiteye n'ukuntu nyine umuntu iyo agiye gukora k'abakuru natwe tuba dukoze hari igihe ubisoza nyine ukabisoza utinze bigatuma utsindira ahantu hose inenatsinze nari ndi kurota ngiye no kwiyongeza ibaze bituraho turashima amakuru yawe hano twahicaye ryari ahangaha nabonye muhagera nanjye numva wabonye nizanye wizanye igikamba cyawe ahubwo kiri he ahubwo niyo mpamvu ndi gusindira niyo mpamvu uri gusindira buri iyo nanyweye agakamba nyuma y'umwate cyangwa umusitari n'umukirimo ntabwo ntabwo nongera gutindira none se ibitwegera kandi kumva akantu kanyengera kavanze n'uburaya butabaho numva ndi mu marembera ubwo nkanguye nenda kwiba ariko abantu bagushinja ko ukina ibintu by'uburaya uri igisaza cy'igihehesi abo niyo si turimo turi mu buraya abantu bose babaye indaya niyo mpamvu n'abapasiteri bose ni indaya eti kubwira duhari ukuntu nk'umupasiteri cyangwa uriya mupasiteri wapfuye pasita Theogene agipfa hahita haboneka ingurugunzu nk'iriya ngo igiye kwinjirira urugo yigize umuyoboke w'imana aya makuru ko ntabwo nari nyazi muzehe wituzi rwabo ku isi ko utangiye kubeshya ubundi ndacukumbura bimeze bite cyahise kigenda ngo kiri profete porovete winjirira abana b'imana abaho ayo makuru wayakurirwa iki ayo makuru wayakurirwa nubwo nayumvise kuri radiyo avuga ati iki rero avuga ko kari agasore kari kwikururira kuvuga ngo ni ka porovete nibyo se koko uyu makuru yafite y'impamo cyangwa ni ibihuha dore karagiye karavuga ngo keretswe ngo kari kumwe nawe ngo kamwinjiriye ku mukarita hasi nk'uriya mwinjiriye ati mwana dada usibye ibintu turabikizwa n'iki akandi kaganira uriya mumama yakoze yahise akora akaganira aravuga ngo kuva umugabo we yagenda rwose abayeho neza abana n'abana be gusa ngo afite undi muntu babana yego
ariko uwo ni Yesu va mu buraya bo eh narize ariko uzera Yesu wewe imbavu zanjye imbavu zanjye ni Yesu pe kare hose ushaka kuvuga Yesu Yesu niwe babana yego Yesu niwe babana ureke iriya mihiri imbiri burari ikintu nje cyatumye ngurisha telefone ayiguramo igikamba yego nimwe gusa nuko nyine nahoraga ndeba ubwo burofa bwa biri yabigurye yego yego nkada ariko rico nako gikuru akabantu bavuga ku kinurikira ya uri gihehesi ndindaye umurega buri umuntu wese ni uwemerikoze cyagiye kuba indayisha ushaje koko cyaje wa muri arega harahadasaza ubwo karacyaje ampaye nkada mpa kuba mbonye bigize nanjye mitambibura mu bibiri mu bibiri ese tubwire mu byukuri nge byaranchance uri umusaza uri umusore je babyanjanze pe ubonite nyine ndagira wowe ubonite na maso gi kuramurujijo umbwira uri umusaza cyangwa uri umusore musaza tsararungo akose bura rwabukwibira byara nibizagutera sida bitera sida abyana mbona wirirwa ujugumira nabyo urita higeze nago bizi ko baturemeye udukingirira ubusa gakingirizo bacyakambara bigashoboka karanjabuka kaba kanini ariko ndahatanganye ahubwo nyine kaba gato nyine ariko ndahataka gapfa kujya havuze ko njye banyambitse impeta banyambitse impeta kera nyine umusaza kubiteye no gusaza hagenda gahoka kageraho nyine iragabanuka tubwire rero nari mfite ingana n'iyo mikoro natungaga bagahita baririmba uzambi yewe uzambi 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 amaga bata gore cyangwa matukuwa gore cyangwa bagahita bavuza induru ngo goja uzambi jewe ni number one tizi jenza rwabukwi uyu musaza witeje imbere rwabukwi turi imbere akaririmbo akaririmba yego yeah you got me You got it, squee, yeah. You got me. Raba si yo mama, we mutona. Ranga si yo baba, yo mutona, yeah. You got it, squee, Oh bana yiri ku yandirimbo se no bangara yidi nago yidi ani yandirimbo niyo mugiye niyo mubuye bwoko none Hindi nayumvise kuri radio numviye ndirimbo ni nziza bayiririmbye rimwe gusa mpita mfata injyana avuga ati ndishyiriramo ibyanjye ibindi kubifata byarananiye yego maze nyifite no kuri mimurikadi ngaho dushyireho na kawuzambe uzambe uzambe batiko cyoko cyokora bereka cyokora yee uzambe me uri kwabi yo ni yene me umuhanzi yashyiramo me ayiwe data uri yene mu gihe muzanjye araziroboye ubuka gutangiye kugira kuvuga ibintu bizima uzamba ati cukura fukura bavuga se me cukura cuku cuku akuri kuvanga mibise avuga cukura uri akaba ari umunyamahanga ya yashyiramo cukura oya rwabukwirwa babarira rwose imbavu zanjye nizigiye kugagara none se kankubaze uzambe bisobanuye iki uzambe eh uzabu wanjye eh uzambe uzabu wanjye igihe ntako cyangwa n'icucuko igihe nzaba ndi kumwe nawe buri ya bikomeje kugorana no kuri kw'Imana biragorana uzambe bisobanuye ngo uzabu wanjye nyamuneka bagande mutubwire niba rwabukwisa atari kutubera uzambe ngo bisobanuye ngo uzabu wanjye famiye yanjye iba mu Buganda igose papa nihaba papa wambyaye nyine kera yego yambyaye kera papa wakubyaye kera none se birangiye uzi ko papa kiriho Papa ufite imyaka 102 ubwo ufite ingahe ufite 80 kandi kugeza gutya ngenda cyarimanzi naraye mbikozera oya ndi umusambanyi ariko udafite umugore
kenda ateri ndubwo nzasedera najyari ahubwo zanyambariye mahe nka data zanyambariye kwa bukwi tutabeke ko kubu ako kanyombya ni uzanyambariye kanyoba uriye udavitaminyu ase twese ntayo dufite ijambo rimwe kuri kanyombya eh ndamukunda ukunda kanyombya cyane kanyombya nzabahuze eh nzabahuze ubwo kanyombya kanyombya je dukora intambara iyo twahuye reka nzabahuze mu kiganiro ubundi turebe eh sibyo eh ari kibazo turarwana ukunda kurwana kanyombya eh dukunda kurwana none se dupfa abagore abantu bajya bambaza se kwa bukwisi ni umusaza ni umusore tubwo kuko abantu byo bintu turi kubiga ndewe mfite imyaka 80 uri umusaza umusaza ariko ushoboye urashaje ushoboye ariko urashaje wareke abana ikibuga kushaje ikibuga nyibaretse rute kandi umusaza na musaza umusaza iko niyageze mu myaka 200 abatera akabari ajya muri bibiliya ninde wasambaye akageza mu myaka 100 ngo ninde dari abantu da bande ara abantu benshi bo barabantu da barabara baraya kuturinda abo ni bande ko nge nabaye baramose bacho bita Salomo eh Salomo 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 yarinda abo Salomo banze ari tondaga ahubwo Salomo si papa wawe ende bamwirimbira randusha birani ndaye mbicane areba bakobwa bagahangayika yego bagahita bakuramo amajipo ugahita bakuramo amajipo mbo hari ikibazo nshaka kubaza nk'umuntu w'umusaza w'inararibonye rwose ndashaka umbwire hari ibintu bimaze iminsi bitrendinga yago yabuze chano yago ari mu nyiko ndashaka umbwire icyo kintu bira bintu ni ibiki nk'umuntu uri muri umuntu ubizobereyemo umusaza rwa bukwisi wari ingoma nyinshi tusobanurire buraya yago afite iki kibazo yabuze chano yagoze chano iwe sihari kandi umva bari bari ejo bundi yarambiye ngo ngende tujye no gukora ikiganiro nsanga nararanye icyo kiraya ubwo mitamo kwepa ariko yago yabuze chano ayibuze ndababara ajije imizi gaye mbona raprodinze mukarita se ko chano yarayibuzera yayibuze Hanjara abantu babirega nanjye bashaka kunyibira rwa bukwite. Yigoze. Nabafata gutya. Kwera ko ngende umurozi. Agerageza kuyindira. Agahita sanga ihembe rihagaje go. Burajya he kabuno kanyu. Burajya he bene wanyu we kumanya uko. Agatanga kagaje go. Kareba agahembe. Kareba n'umujinya wa dani. Ngo ngucukure nyana yimbwa. Eka kayikurjinya rya dani. Atabuga ati kwa rwa bukwiti hari ihembe uziki uzikuntu bagerageje kenshi none buri abantu ni babi burako yagoca no bari bari mu bari barayibye none se ko mfite amakuru ko nabonye ngo agiye mu rukiko ejo ra ejo agiye mu rukiko nyine aya magambo abantu bagenda bivugishwa hirya nagaragatwiko oya ibyo sindabimenya kuko ngewe urabizi nagurishije telefone bitewe n'ikibazo cyo kumva ubwo buteshwa bwo ku ma social media by'abapasiteri ariko cyane cyane bo muri iyi minsi bihuruye bavuga mwene wacu dore imbogo bavuga ubugambo ngo beretswe ngo beretswe urupfu biriya njye nahise ngurisha foni dore imbogo rero imana imuhiruko ridashira ariko umuntu wese uzi ko yavuze dore imbogo nabi agafata nka pranka ntagira ikintu afasha dore imboga imana imubabare tubugira ngo waratsindiriye hari hari nawe nagasinziriye pe afite ubwoba bwinshi cyane yaba umuzimu ngiye wa dore imbogo ngiye navuga ati yagaruka akabatamo yabatamo yakabayireka yo mugeri wa dadi ako dore imbogo mwarakundana kari inshuti dore imbogo yari sheri wawe murukundo tu akundi iki gisaza ahubwo nari nka twagendaga nyine duhurira mu bibuga amakuru ndayafite ngo mwarakundanaga iyo ni ibihuwa ni nka yabapasiteri ngo nabari abana dore imboga afite yasize bashobora kuba ari abawe yende bari abana rwa bukwi aha ubwo nata ubwo rwa bukwi bari abana ba dore imboga yasize si abawe ntakari abanjye erega dore imboga twamenyanye yakuze
ari mu kazi nyine kuriya ko numvise babihuyuhisa abantu nanje namenye ka twega yabyaye jo bundi maze twayapfuye yego ngo baze barabana bwo nago wabagira baho kabarera ko numundi dore imbogo ari umuntu wawe mugira giye gutunga cano bazaba yego cyane irihemba nige irihemba bazaba ame ubwo muri macyubaye papa wabo papa cyo gukuru wabo ko nundi byavugoga baditete Kwa turimbo twakera twabasaza kabisa reba mu ya basaza se bari he musi myaka 180 wajemera ya ngende umutse ndakuririmbira kabasore ngo ririmba kabasore mama ndakujya kinyuma ha ehe ndakujya kinyuma ha kandi ukiraje ubyo ndirimbo ni urebye umva wayiririmba naye nayiririmba rega nande iyo bishaka iyo ndi kugashaka mitanyiririmba ubwo turi kumwe itamenye cyo ndi kuvuga eh ona kandi kayimbo arimba ataraka inyuma ko karahari akaherera burya nkubona umuti wa mbere nabaye nkubonekewe nahise nungurwa ku buryo bukomeye n'ubwiza bwifitiye na titi intege kuko abaguhururira ruruhuri nawe urimo bose bakaza baganahuri ushaka kuntinyu igwe nyi wowe ushaka kuntinyuma akoze mukabyara mukakanya akakanya koko usugira undi mukunzi akurwa bukwiye yewe nzakugire nakubwiye ngo icyaha ndacyemera cy'uburayi wikiraye ndindaya pe uri kiraye karundura karundura ayayayayaya imani kubabarire ne imani kubabarire imbabarire nimba ari cyaha ijambo rimwe kuri bijyo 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 bijya bijyo bijya bijyo bijya bijya uravuga wawundi wawundi muvu bavuga ngo muravukana ngo bamwe bavuga ngo turavukana turacya bijyo bijya aho muhirimbiri yashyize n'igihe namwumva ntabwo ukimwumva ntabwo nyine nari mukumbuye uramukumbuye ari hehe nawe uramudana nawe uramudana ashaka nzaguzana bijyo bijya uriya muhirimbiri we iyo duhuye ahita ambwira ibintu by'ubuki urifuza ko mbahuza na bijyo n'umwenda oye ubuki se ahitazana ngo nimba ngo twegeke imizinga turi kwipangira kwirira ibyana akazana imizinga arabivangavanga akuzamuzana nzamuzana mbahuze pe ndamukumbe buriya bijyo bijya nonete buretse bijyo bijya na kanyombya nanjye hari undi musaza ubona mura naho ndi musaza nimwe bazehe nitwe bazehe muri abasaza pe kandi tutarazana abagore mutarazana n'abagore kanyombya afite umugore kanyombya afite umugore ahubwo ngiye nabigiye bigiye bijya mwana we ashaje nabi ariko njyewe nambe njye mfite umwana ufite umwana ababiri se kubahakana kandi abana babiri ako niwe ngiye kubibwira ntubibwire na bariya batabimenye akamuzaga kate yego tabana 30 yamaye nka gitaramo gitanga itete cyiteze zitambara abana kuremo tinda akabone tazajya mbona ngenda kuri cyangwa ati mihanda nikorotse nga nkata gutya tabana 30 kandi bose badahuje se na nyina bagabanyije barabagize 60 none babaye 30 aka nago tuzagakatamo akaye kuko ikintu cy'umwana cyo tuzagikatamo kwa kure duratubeshye 60 isugabanya kabiri 60 eh isugabanya kabiri hanumbe sejemo nabo mu Burundi eh mu Burundi bobo nagiye yo nirinda nago ndi nimba baranavutse amaye nka data ako te kabiri tujye ku bindi iby'abana tubivaho ubu n'umurundo
muri rubanda twibwirire bijobi uhuye na perezida n'igice wa musa ndi rwabukwi tutangiye kuvugishwa rwabukwi nuye nande uhuye na perezida nuye na perezida ikibazo kije mu bintu byose wabajije mana ya mbuye na perezida byonyine ngiye ikintu namwibwire namubwira ati nyakubaho uri umuntu tanguriima icyo ni ikibazo cya mbere icyo ni ikibazo nicyo wamwibwirira nicyo kintu njye namwibwirira hanyuma icyo wamwisabira urabona Yesu Yesu ariho hari ijambo rivuga ngo natwe nko mu badivantisti ukuntu tubyemera buriya hari imirongo muri bibiri igaruka itwereka ko Yesu ari Imana nanone ukabona indi mirongo iraje ikigucanga ikweretse ko hari Imana umusilamu nawe abavuga ati Imana niyishobora byose niyiri hejuru abandi bose ni inuma noneho twebwe umurongo uvuga ngo mbere na mbere hariho jambo kandi uwo jambo yahoranye n'Imana kandi uwo jambo yari Imana kandi jambo ni Yesu ubwo wumva nta kintu wumva none se ubwo ku Rwanda jambo ninde Imana ninde jambo nsobanurira nanjye numvireho jambo ni Kagame perezida Paul Kagame niwe jambo kikongo genero kikongo genero kikongo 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 yawe kikongo wamvuga nabi namuha nyina rakatweterura umuhafu muvuga nabi nahita muhamba muri akaririmbo ririmbira akaririmbo perezida perezida nakubawa perezida imana ya yumugica ukaba ari wowe ijambo yo mu Rwanda tukaba tukwitezeho imibereho yacu myiza abadukutubiyo n'indirimbo ra perezida kuba tubyaye ukaturinda ukaduha amahoro umutekano ukaturinda inzara n'iki twanyweye amata ubu dutama twaje nataye biti uko kubona ry'Imana Imana izamuha umugisha Rwabukwiye karame Imana iguha umugisha Imana iha umugisha utumye ndiwe nubwo uri ku Imana perezida akoshe mana uzi kumva urutasi rwa Paul unyura ku gatwe ukongera ukagaruka gutya ngo riragiye mwanze Rwabukwiye karame none wamusaba iki rero ikintu namusaba yego perezida ikintu namusaba ni ukuma uburenganzira n'agakunga gatoya ko kujya kureba abana bafite impano mu cyaro nicyo kintu namusaba gusa aka kanya akama gashuri akavuga ati ndabyemerewe kujya kureba impano zo mu cyaro mu cyaro hari ibyana biba birinze tubona kari akantu bashyizeho ko muri Ati Rwanda yego ntabwo ari ibikobwa ese inguzanyo bwa buraya bwawe nawe oya ndavuga abana baba mu cyaro iri ejo uko ngiye twicanye gutya natsindiye igikombe cya Ati Rwanda bigoze ndacyicaranye ta shuwa yego isinya ya madame Jeannette Kagame iriho basinya kandi nagiye ndi Rwabukwisi kikongo genero bagwaye n'amafaranga rero bacya iyo mafaranga ate gusa naranizi bagwa n'ishuri ry'umwaka da wiga baguha igipurizo baguha tike kajya ugenda uryoshye nagendaga ni wari bwabona imodoka nagendaga mameze gutya navuga ati ngezayo yewe bakangezayo bagahita bishyura ati Rwabukwisi yahageze ako byo rero umusaza w'umusirimu njyewe uva ku musaza ariko wambara bodaboda bodaboda ubundi abandi busanga bambara rugabiri tikongo genero njyewe uriwe na Shadibu ni igiki cya mbere wamusaba ko turyamana nari ngatangaye Rwabukwisi uburaya bwawe byarangiye kuryamana nubwo mbwa ati yabyihore ko bibi zagakuremo agangaka ako Shadibu tamane ko se Shadibu yagiye
Tu vas où, quoi? Zawa.